faccio, trire mero munesero. Je ne sais pas si tu as dit que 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 tu as
nyemere kabisa nkwituye kabisa nta kintu twabimaze ya hanyuma se urishuka koko kuri yo external ibintu bya birimo bitakongera kumfungisha kabisa ibintu nashyizeho nawe uraza kubireba sure nta kintu kimwe kibi kabisa cyakwaburiza ohe nako byoroshye kwitwika akindi naho bo kitekerezo ugize cyo kwitwika cyo ni saho zagenda yitwike ya kabisa ah oya nako uzayizane twitwikire hamwe kuko nibwo nzatuza ashagira amazi ariko ntacyo abagabo barantanze nge oya ntacyo uzana twitwikire hamwe twese ebana tubyinira muri twimenehe byeri ehana kabisa ya gusa bobo mu byukuri nta sinzi uburyo nagushimira ko wambereye imfura mu buzima pe warakoze cyane ese ambere ahantu hagoye cyane kabisa mani izaguha umugisha pe akina abantu baberaho imana niyo yabikoze bigere kamubwire igiro hakimo kintu abavandimwe baberaho abantu bakwiye kubanira gusa kuba batabara umwe gakundi mukaga na bibiliya irabivuga gusa cyo ngusaba nuko rya gahunda nge nawe tuziranye ho shatse ba yarafite impungenge z'uko mama we nyine atabyemera. Ntuse nitwabirangije. Yambwiye ko niyo nyina yakora iki adashobora guhindura icyemezo yafashe. Kandi rega nta n'ikibazo gihari. Nuko bisira yigirira amatiku gusa nta kibazo kindi twagiranye. Gusa hari igihe umuntu yishyiramo ikintu kandi kitari ngombwa. Mama watajino nawe yagira inzika. Ubwo se igihe cyose gishize imyaka 25 uracyafite inzika koko inzika se reka izo nzika tuzibone tukorere ibyacu mama ko mbona akazi kabamereye nabi mugiye kwashyira iki ako tatya nawe uri umwana mubi suka kucireka mama agakora akazi nk'aka koko mpari imbwira nkaza nkabafasha sha ntabwo byari bikomeye kandi ntugire ikibazo sibyo Yeah, okay. Hello? Mfaranga nayabonye. Message yangezeho. Gusa ariko nyihanganiye gato mu mutima kuvugana. Ukamugomba icyubahiro pe sinshaka ibyo ari byo byose uriya mugore Sara ibyo yakumarira byose biramaze sinshaka kumugira ikintu gitoya muhuriraho mama ndakubaha pe urabizi ndakubaha mfite icyubahiro cyinshi mugomba ako nanone ibintu bikumbwira ntago ari sinshidikanya ko ibyo ngejejeho muri kano nigejejeho muri kano kanya ufite mu ruhare runini cyane wakabimenyese reka nsoze mama urabizi ko hano uje ubwenge
ngisha guca bugufi ngisha gushishoza ngisha no guhitamo icyemezo gikwiriye ibintu biri kumbwira ntago byakunda ndu muntu w'umugabo ndu muntu ushobora gushishoza nkamenya ko ibintu uri kumbwira nkabishyira ku munzani amenya ko icyari kiza cyangwa ari kibi none hiri iri biri kumbwira ntago byakunda ku buryo wansuzuguza uriya mugore ukansuzuguza Sara ukomye kunshyira munsi ye mama sibyo no kwiga gusa ndi kukubwira kuri mama Tatiana icyo nshaka nuko wibagirwa ibyabaye hunye byose mubishyire ku ruhande ubu turi mu bundi buzima uwo mupfa nta gihari ni mwebwe nige kubana mama ikambyemere ko Sara yaguhemukiye nubwo ngiye ntabyumva kimwe nawe kuko ari uruhande rwa data wacu uriya Francois nararwumvishe ndetse na mama Tatiana nge narabyumvishe nta nubwo bihabanye cyane kubwizo mpamvu ngiye mba numva nta n'impamvu afite zo kugusaba imbabazi uretse gukuriza ibintu by'ibibazo byo kuzamura ibibazo hagati yawe nawe ndi ndumva nta kintu kibazo yara nta n'ikintu yari afite cyo kugusabira imbabazi bese ma kuki utabwiye Divine ko tuje nagiye kwimukira hano cyane natekereje kubwira Divine ariko nyine ndacyategereje ko taje nazi wabo mu cyaro nkabicaza nkababwira ntabwo nifuza ko Divine akomeza guhora mu gihirahiro ibyo byose ntabwo namubwira byose ariko agomba kumenya ukuri gusa ndi kubona bitazora sinzi niba na Tajino yarabitekerejeho neza ma reba ukuntu basigaye babanye ntabwo bameranye neza kandi kubana hano nyine batameranye neza nabyo ni ikibazo ubwacyo urumva bizoroha ariko uzi ko ibyo kukuza gusa njye nyoborwa n'amarangamutima numva iteka ryose ngomba kugirira Tajina neza nzirikana neza se yangiriye nzabicaza bombi mbaganirize numva icyo bavugaho n'ibinanirana kandi n'ibinanirana kandi nzareba undi mwanzuro nafata byose navuze ntagaciro bihaye aho kugira ngo usuzuguze uriya mugore Sara isambu yanjye nakwemera nkayigurisha ukiga n'ubu singibashije no guhinga njyewe ariko nugumye kunsuzugura gutyo n'ubwo urwego ugezeho rw'urwango koko numva kubwira ikintu kimwe urabizi neza ndakubaho twanyuze mu buzima butugwengiye nawe urayimirurandera mu buzima bugoye ahantu twabaye ibyo twanyuzemo byose nta n'ikindi kintu nakugiranye nacyo mama Tatiana nta kibazo ki ineza yose angirira wumve ko nta mutima mu wafitiye ibintu byose nkorera kuva kuri rimwe kugenda kugera ku bintu byose nkorera ni umutima mwiza abari kunyituri neza data yamugiriye ako sinzi wiye impamvu zo kutabibona n'abatarize bariho urumva kandi nakwemera nkagurisha n'isambu yanjye ukiga ariko nugumye kwishyira munsi y'uriya mugore njye singibashije guhinga n'ubundi nta kindi kintu mari cyo urumva ariko nisuzuguza uriya mugore ukomeze ugeze naho ubwira nawe kubushakira ni ukuri urwo rwango ufite nta n'ikintu na gito byakugezaho pe mbabarira ibyo bintu uri gutekereza tubishyire ku ruhande mbabarira tugire ibintu twirengagiza mbabarira tugire intambwe dutera mu buzima nibura bwa mbere mu buzima bwawe fata intambwe utere uvuge ngo aya matiku ndayaretse kugeza gutangira kwigisha ibintu by'ibyo ngibyo aho ugeze aho ngaho utangiye kumbwira uko wishakiye mwana wa urambabaje mutabara urayareka ureka ukuri mbabara mwumva neza mama wanyumvise ko baraza bino bintu koko nakumvise ibyo byahagije mama Jane, ndagukunda.